Mwongeye kwirirwa abakurikiye TV yacu Vumbura TV rwa. Muri kumwe na Manishimwe Vincent kuri channel yacu yitwa Vumbura TV rwa. Nkuko bisanzwe uyu munsi ngiye kubereka ibintu by'ingenzi kandi bikomeye umuntu abakeneye kuba yamenya mu mikoreshereze ya telefoni yiwe. Biragira bityo biti uyu munsi ngiye kubereka buryo ki ushobora kugena abareba profile yawe cyangwa se kuyihisha abantu bose ntihagire umuntu wabona iki profile yawe. Ya ngo bikorwa bite kini ngiye kubereka uburyo washa last scene yawe. Ubwo last scene ni isaha wagiriye online, hakaba nta muntu ushobora kuba yabona igihe wagiriye online cyangwa waviriyeho. Ibyo byose ni kuri channel yacu yitwa Vumbura TV rwa. Ikindi nanone nkaba nabereka uburyo cyo ushobora kuba wafata status zawe ukagena abazireba, ukagena abatagomba kura status zawe cyangwa ukagena umuntu umwe ushobora kura status zawe. Nko mu gihe ufite ikintu kimushaka guhisha undi atakibona, hari nk'umuntu mudashaka agira ikintu abona kuri iyo channel yawe ukaba wakimuhisha ntabe yashobora kukibona. Nkuko bisanzwe rero reka dutangire twihutishe kugira ngo twihutishe amasaha. Ya nkuko bisanzwe turaza kuri WhatsApp, dukore kuri WhatsApp yacu. Murabona WhatsApp yacu yinjiye. Noneho nushaka kuba wahita ujya aho ndi kubabwira uzakora kuri utu tudomo dutatu turi hariya mu nguni. Ukimara kuhakora uzabona setting uzahita uyikoraho. Noneho kugira ngo uhagere uzakora kuri account. Ukimara gukora kuri account, dore account nzayikoraho. Ukimara gukora kuri account bazanyereka amagambo menshi, amagambo agera muri atandatu. Uzahita ukora ku ijambo rya mbere privacy. Privacy cyane ngiye kubereka last scene. Last scene ni iyi saha uyu hano ukimara kuyikoraho, hano uzabugennye umuntu ushobora kubona isaha wa video online cyangwa uri online, ukaba uri online ntagira umuntu ubona ko uri online. Nushaka ko hano everyone, ubwo buri muntu wese agomba kubona igihe wagiriye online. Hano kuri my contact umuntu ufite namba yawe ni ugomba kubona igihe waviriye chat cyangwa wagiriyeho. Nobody, nta muntu n'umwe ushobora kuba yabona igihe wagiriye online cyangwa waviriyeho. Twihutishe kandi tujyane mu nkurikire atazagira umuntu uhura n'ikibazo ngo sinababwiye. Ikindi profile photo drinki turayinjira nayo nk'ibisanzwe za turika everyone my contact nobody. Ubwo nusha abantu bose nuko bayireba everyone my contact ufite namba yawe nobody. Ubwo ngubwo ni umuntu nobody, ni abo nta muntu ugomba kuba yareba profile photo yawe habe n'uyu numwe. Dukomeze twihutisha kuri about ni iki mbere na mbere? About ni amagambo umuntu ashyira kuri chat abonwa n'umuntu ugiye kumwandikira. About ngo fora ni iki? About ni nk'ijambo rugero umuntu agapostinga aho Yesu ni mwiza, Imana iragukunda n'utundi tugambo abantu bakunda kujya bashyiraho at home at school. Abantu benshi bakunda gushyiraho utugambo dutandukanye, ariko wowe hano ushobora kugera umuntu uzagire utwo tugambo. Nk'urugero ufite nk'inkumi nyinshi tereta, nk'urugero ushobora gushyiraho ati nkunda runaka example, wenda ugahita ushobora kuba wagira abuge n'ababireba n'abatabireba my contact nobody. Ubwo ahangaha niho uzinjirira nanone nk'uko nabasobanuriye. Turi kwihutisha, nizere ko muri kumva aho mwari mutegereje mwese kuri my status. Dore ngaha turi kugendana my status uzahakora naho tujyane my status. Ukimara kuhakora nk'uko muri kubibona hano bazakwereka my contact. Ubu umuntu ubona status zanjye ni umuntu ufite contact number. Aha noneho ikintu uzakora wowe ushaka hano gukura umuntu, kuba wakura umuntu muri status zawe uzahakora uhakora uhinjire. Nk'urugero iyi namba ibanza niyo ngomba gukora aho itazagira ba status zanjye, nzayikoraho. Ushobora gufata n'andi manamba menshi ukavuga ko atazareba status zawe, byaterwa n'ubushake bwa muntu n'icyo ukunda n'udashaka areba status zawe. Nk'urugero uri kuvuga ati uri ha mukobwa ngiye gupostinga undi, turanabakunda ari babiri, none ndashaka kureba status zanjye ari umwe na mupostinze. Ubwo uzakuraho umwe nk'ibisanzwe. Ubwo ukimara kumukuraho nyine uzahita uza nyine weme umwe uze kuri aka kaboro kari hano wemeze okay uhita ukomeza. Ubwo ko ntawe nashyizeho ndemeza nisubiraho naturutse. Iki ni ngiye kubereka uburyo cyo ushobora gusangiza status za umuntu umwe wenyine akaba ari uzibona. Uzaza hano kuri honor share with, dore ngaha naha hanyuma
uzahakora ukimara kuhakora bazahita bakwereka za namba nk'urugero uhita uvuga ati iyi namba niyo igomba kubona status zanjye uhita uza kwa aka kantu kari hano aka uhita uyemeza ukimara kuyemeza ubwo iyo namba izaba igiyeho nk'ibisanzwe ko njye atari ko nshaka kubikora nzaza nongere nisubire kuyimaha contact nongere nemeze don njyemeze ikindi kintu nkuko nabwiye ko kuri Vumbura TV rwamuzahamenyera byinshi ngiye kubereka kandi kantu kamwe k'ingenzi uburyo cy'ushobora kuba wamenya icati ukoresha na data bigutwara uzaza kuri aka kanditse storage and data ugakoreho ukimara kugakora bazahita bakwereka manager ukoresha niba ushaka kureba uko ubikoresha uzakoraho hano bahita bakwereka ibintu byose mega bigiye bitwara noneho nko mu gihe ufite ikibazo cy'umwanya ushobora no kuvuga uti sasa ngiye no gusibukaza hano manage storage wamara kwakora barakwereka chati zagiye zigira ibintu byinshi nk'urugero uyu muntu wa mbere urana twagize 99 turaba n'abantu bose 99 13 ushaka rero gusiba ushobora gukora hano hano ha kuizina ushaka gusiba ugakoramo hano hambere ukabisiba byose ugasubirana umwanya wawe ubwo ibintu mwagiye mukoresha kuri chat ukabisiba ugasigirana umwanya wawe sawa rero ndabakunda cyane cyane mbashishikariza kuba mwakurikira TV yacu Vumbura TV rwa mukazahamenyera byinshi ngaruka mbereka ibindi byinshi kandi mukeneye kumenya cawo cawo ndabakunda cyane mwari muri kumwe na Manishimwe Vincent kuri channel yacu Vumbura TV rwa mukore subscribe musangise nabandi ubundi dutwike twimanukira ndabakunda cyane cyane murabeho.